turabakiye inshuti zacu za gusenga everyday tukomeje ikintu cyacu byacu Yohana turabakiriye mu izina rya Yesu Kristo abantu batarakanda subscribe cyangwa batarakora abone babikora kugira ngo bakomeze babona inyigisho zacu kandi mukore sharing mukore comment afite ibibazo byo kuri iki gitabo cyacu Yohana mwakwandika muri comment kugira ngo ubutaha tuzashobore kubasubiza ibibazo mufite murakoze cyane pasteri professeur yigisha muri kaminuza ya Fateke turakwakiriye mu izina rya Yesu akoze murakoze tugeze ku itorero rya gatatu ryitwa Perugamo twaganiraga ukuntu Baramu yakurikiye ibiguzi byo gukiranirwa itorero rya Perugamo twavuze ko ryitwa akadubi kitorero rikaba ryitwa Miritit Diniste rikaba ryitwa itorero rya Baramu aho Baramu yakunze ibiguzi byo gukiranirwa ari umuhanuzi watoranijwe n'Imana turareba noneho mu isezerano rya kera uko itorero rya Perugamo ryatangiye Abisirayeli bari kuva mu Egiputa bari umubare mwinshi cyane abantu 600 bari benshi baburaga inzira yo kunyuramo noneho rero abami benshi babimaga inzira ubwo hari n'umwami w'imo wabo ariwe bita Barake ubwo nawe nashaka guhangana n'ubwoko bw'Imana ariko aratinya abona ko bafite imbaraga kandi nabo bari bafite ingabo ahitamo gushaka umuhanuzi w'Imana wakoranaga n'Imana witwa Balamu kugira ngo amuvumire ubwoko bw'Imana ariko yaravuze ati ntibishoboka sinshobora kuvuma abantu Imana itavumye sinshobora kurakarira abantu Imana itarakariye ubwo noneho rero Baraki akomeza kumuhendahenda yongera ibiguzi nibwo noneho yavugaga ati intumwa murare nongere mbaze Uwiteka intumwa za mbere Imana yaramuhakaniye ngo abo bantu ntujane nawo intumwa za kabiri kuko Baraki yongera ibiguzi niwe yavugaga ati mureke nsenge ndebica Imana irongera kuvuga murare rimwe iryo kosa rijava ku bakristo benshi Imana yakubwiye ukabuzi kuvugana nayo ukaba ufite amasezerano yabo ntushake kwiguhindurira kuko harimo inyungu y'umubiri yumvise ibiguzi byo gukiranirwa arahindura kugira ngo atabihomba ariko kuko Imana yari yavuze ngo ntujyane nabo yagomba kugendera ku isezerano Imana yamuhaye ntibyashoboka ubwo noneho rero asenze haza ijwi ry'agahimano Imana ikubujije ibintu wifuza ariko ukabyifuza ugakomeza ugasenga ngo bize irabikurekera kugira ngo bizakurimbure Imana yari yamubujije kujyana nabo noneho yongeye gusenga ijwi ry'Imana iravuga ngo ngaho genda ashira amatandiko ku ndogobe ajyana n'intumwa za kabiri za Barake bageze mu nzira kuko Imana itashakaga ko aja kuvuma ubwoko bwayo izana ikimenyetso nyabona muje mwigi ibimenyetso mugendere ku bimenyetso indogobe yari imuhetse igeze imbere bahura na marayika mu nzira marayika arabagiranza inkota indogobe ibura inzira ariko indogobe yari ifite amaso areba marayika Baramu yari yahumye ntiyarebaga indogobe yanga kugenda none ayikubise inkoni imanuka mu kinani igeze hepfo ya nkota ikagenda iruhande rwayo irabiranya noneho arayibirindura indogobe irazamuka igeze ku nzira ishyira umutwe mu mukingo arongera ayikubita inkoni ubwa gatatu indogobe noneho iramuhindukirira iramaze iti bara ntitwajanye mu rugendo kenshi mu ruzingo titwarajanye sinakujanye nka kugarura amahoro tubangaruye amahoro none kunkubita gatatu avuze kunkubita gatatu Baramu aravuga ati ahubwo wagize amahirwe mba ntagendaga inkota yanje ibi nkoni mba naciye ijosi amaze kuvuga iryo jambo nawe amaso araheza abona marayika ariko marayika arahigama inzira iraboneka akomeza kuri ya ndogobe yari inyamaswa cyangwa itungo rya kabiri kuvugana n'umuntu mu murima wa Edeni cyangwa mu ngo bya Edeni inzoka yaganiriye na Eva ubwa mbere bwari ubwa kabiri rero indogobe yakirijwe inki ry'umuntu ikavugana n'umuntu bakaganira ubwo cyari ikimenyetso ko Baramu yari ari mu kinyoma cyangwa yari ari mu mafuti yagombye kugarukira
ariko arakomeza ageze yaravuga ati ntabwo navuma abantu imana itavumye ntabwo zarakare abantu imana itarakare ahubwo Yosha Baraki ibyarakoresha kugira ngo abisiraheli bashukwe no gushungera kwa aramubwira atumva shaki bitambo utereke kuko abisiraheli ari ubwoko bw'imana ntibemereye gushungera ibigirwa mana ubwabo nibabishungera bavumwe ku bwabo ntabigize mu ruhare niko yakunze ibiguzi byo gukiranirwa arayoba none itoro ry'iperugamo ribarirabonetse mu buryo bw'amateka ariko mu buryo bw'ubuhanuzi riza kuzahishurwa mu byahishuwe ariyo torero twumva none rya Constante amakosa ya Constante nuko yafataga abantu bayobora intara akabagira abashumba b'amatorero batari basezera kuri ya ntara iryo kosa riba henshi niba umuntu ari guverineri mu gihugu c'i Roma akaba yito intara y'i Roma akaba habonetse itorero ry'i Roma akaba ashaka kuba umukuru w'itorero cyangwa umushumba w'itorero yarakwiriye kubanza gusezera ku ntara akabona kuyobora itorero niba umuntu ayobora itorero ry'Imana akaba ari bishop akumva ashaka kwiyamamaza ngo abe depite yarakwiriye kubanza gusezera ku murimo wo kuyobora isi akabona kwinjira mu itorero ubwo ndi gusobanura icisha itorero ry'iperugamo abayoboraga ku iby'isi nibo binjiye mu itorero barabifatanya za nyigisho barazivanga noneho abatasi bashaka abantu bakunda imana bakabafatira mu rusengero kuko abayoboraga hanze bayoboraga n'imbere izo mpamvu Constante yavuze ngo kugira ngo umutekano w'abakirisito ube nyawo wuzure nuko n'aba bishope w'itorero nkuko arije Kaisari umwami w'abami kugira ngo ibibera mu itorero mbimenye n'ibibera hanze mbimenye ariko yagombye gusezera ku Kaisari agasimburwa n'undi mwami w'abami akabona kuba bishope w'itorero ibyo biremewe kandi umubatizo kuhindura ntabwo byari byemewe kuko umubatizo Yesu yadusigiye ni umubatizo wo kwibizwa uraho mu mugahanga rero wari urwitwazo ariko nico casho itorero ry'iperugamo mu buyobe baryita noneho akadubi akadubi cy'itorero abakristo barokotse akarengane cy'itorero ry'isimuru n'abarababara cyane basengaga amasengesho avuga ngo mana iyo ureka akarengane kakaguma kagakomeza ariko abere b'imana bagakiranuka n'arizo mpamvu abantu bose bemeye Yesu Kristo bakaba baritanze kugira ngo bamukurikire bagomba kwemera kugera ikirenge muke na Pawulo yarabivuze ngo mugere ikirenge mu cyanyu nkuko nanjye kigera mu cya Kristo Yesu nuvuga ngo niba yarababajwe ubwe kandi akageragezwa ubwe afite ubushobozi bwo gutabara abageragezwa bose nibo bamwemeye kuko abamwemeye bose yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana ni ukuvuga ngo itorero none ryari kwiriye kwirinda rikaba amaso kugira ngo wa muntu w'i Roma utegeka isi atari bera umuyobozi ahubwo noneho rigatoranya bishope w'itorero yashaka kuyobora habira gasezera hamwe ni kwitorero ryari kwiye kumera ariko ku iyeperugamo ryavanze umuyobozi w'itorero yatoranywa na Constante n'uwisa agatoranya na Constante akamuha itorero n'isi akabijanira hamwe izo mpamvu ryahindutse ikintu bita akadubi abantu benshi rero bayoboraga badakijijwe iyo bibaye mu kadubi abantu benshi bayobora badakijijwe hakaba abakristo b'ukuri bafite umutima utunganiye Imana bakora ibyo gukiranuka ariko hakaba n'abapagani binjiye mu itorero badahindutse kandi bagahabwa ubuyobozi icyo gihe itorero rihinduka akadubi niryo toro ryitwa iperugamo niko byagenze ubwo noneho rero ijambo ry'Imana avuga ngo bayobye inzira bakurikira inzira ya Baramu wakunze ibiguzi byo gukiranirwa ariko bamwongereye amafaranga ariko bamwongera ibiguzi ariko bamuhaye gushira gushirwa hejuru hari n'inyigisho zaduse muri iyi minsi zivuga ko bishop ntakwiriye kubura imodoka bishop ntakwiriye kubura inzu bishop ntakwiriye kubura amafaranga ubwo none iyo bibaye bityo ushobora kugira amafaranga ariko uyobora isi icyo gihe rero ugafata itorero ku bw'amafaranga ariko utarahamagawe n'Imana Imana rero iguhamagaye ufite amafaranga ni byiza Imana ishimwe ya mafaranga akoreshwa mu itorero ariko ya mafaranga ategetse ubuyobozi bw'itorero birayoba none bikankwa ndiko bango iyo umuntu atagize kunyurwa arayoba
kandi ya mafaranga agize nona akamushora mu bimuhenebereza agasigaye akangiriza umurimo w'Imana kandi yawukoresha amafaranga. Umukuru umuvuga butumwa yari umunyamasengesho ukomeye bamwitaga Aguri yasabye amasenge isengesho aravuga ati nk'umukristo wahamagawe aravuga ngo mana nagusabye ibintu bibiri ntukabinyime umwanya nkiriho ungure ibitagira umumaro n'ibinyoma bimbe kuri ntukambubukire kugira ngo ndahaga nkibwira ngo uwiteka niki kandi ntukambubukene ntiba nkagayisha izina ryawe. Umukristo rakwiye kwakira ibimukwiye ariko ntakwiriye gusama ibiguzi byo gukiranirwa kugira ngo akire kandi ari umuntu utegereje ubugingo buhoraho. Umuntu umwe w'umutunzi yegereye Yesu aramubwira ati ngirente kugira ngo mbone ubugingo buhoraho. Aramubwira ati uzi amategeko, ntugasambane, ntukibe, ntukice, ntukarahire ibinyoma, ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Aravuga ngo ibyo byose narabyubahirije ariko ngirente. Aramubwira ati usigaje ikintu kimwe, genda ufate ubutunzi bwawe ubugurishe y'amafaranga yagaburira abakene maze uze wumvurikire. Noneho kuko yari azi ko inzira yanyuzemo kugira ngo agere ku butunzi yari iruhije, yari azi ko kugira ngo agere ku mafaranga yarushe yavunitse bikomeye, yumvise bakoze ku butunzi ko agomba kubugabira abakene kugira ngo yitwe umwana w'Imana aratinya. Abigishwa nabo ibitekerezo byabo byari bikiri hasi, baravuga bati niba ari ibyo ninde wakizwa? Yesu arababwira ati icyo igikomereye umwana w'umuntu imbere y'Imana kiroroshe. Noneho wa muntu aragenda ntiyuzuza ibyo Yesu amusabye. Gukurikira Yesu rero yaravuze ngo ntibyoroshe. Umuntu ushaka gukurikira Yesu, Yesu yaravuze ngo yiyangubwe, yikorere umusaraba w'iminsi yose aze angurikire. Ni ukuvuga ngo gukurikira Yesu ntibyoroshe ariko birabohora, kuko Yesu yaravuze ngo mwese abarushe n'abaremere mu nsange ndabaruhura mu nyigiro kuko nohereje mu mutima, namwe murabona uburukiro mu mitima yanyu. Ni ukuvuga ngo uburukiro tubona ni ubw'ubugingo buhoraho, ariko ibintu byo Imana ibitanga muri rusange. Abakristo bahabwa umugisha w'iby'isi kuko ntabwo ari isaga kuri ibyo, n'abapagani bakabibona. Inka ni iz'abapagani n'abakristo, amazu ni ay'abapagani n'abakristo, amafaranga ni ay'abapagani n'abakristo, bose barabifite. Ariko ntabwo ari ubukristo guhesha kugera ku mazu cyangwa kugera ku mafaranga, ahubwo biguhesha kugera ku bugingo abapagani badafite. Akarusho k'itorero ni uko bagira ibintu ariko bakagira n'ubugingo buhoraho. Ntabwo ari uko baba bambere ku bintu, ahubwo ni uko bagira ibibahagije bakagera no ku bugingo buhoraho. Ngiki cyici itorero none ry'i Perugamo ni uko ryabaye akadubi rigasingira byose rikayora hanze n'imbere. Ni ukuvuga ngo umukuru w'itorero akaba ari umuyobozi w'isi akananirwa guhitamo ngo afate kimwe, kuko ku muyobozi w'isi ntabwo ari icyaha, no ku mukuru w'itorero ntabwo ari icyaha ariko ugafata kimwe. Ntiwitwaze imbaraga z'ubuyobozi bw'isi ngo uzishyire mu itorero, none hari zo ziyobora Yesu Kristo niwe mukuru w'itorero. Niwe duhanze amaso, niwe watangije itorero, ifite urufatiro kuri we. Yanabwiye Petero ngo ndavuze ngo nawe uri Petero, kandi kuri urwo rutare nzubaka itorero, amarembo y'ikuzimu ntazarishobora habe na hato. Kandi icyo muzahambira mu isi kizaba gihambiriwe mu ijuru, n'icyo muzahambura mu isi kizagiza mbuwe mu ijuru. Iryo jambo hariya abantu bajya baryumva nabi. Abantu bahambira mu isi ari uko Imana yemeye guhambira, kuko hari igihe abantu bashobora guhambira icyo Imana itahambiye cyangwa bagahambura icyo Imana itahambuye. Ariko Imana yahambiye abantu nibwo babasha guhambira bigashoboka, kuko Imana niyimenye icyaha umuntu mbere y'abantu. Ukora icyaha wabucishe Imana ikabibeja, ariko abantu bakazamenya ari uko kigaragaye. Ubwo rero Imana iyihambiye abantu rwabona guhambira, ariko abantu sibo bigisha Imana guhambira. Abantu bashobora guhambira Imana itahambiye, umuntu ntabwo abahambiwe. Ariko abantu bahambuye Imana idahambuye nabwo ntabwo abahambuwe, ahubwo icyo Imana yahambiye cyangwa icyo Imana yahambuye nicyo kigomba guhamburwa cyangwa kigahambirwa n'abantu. Ubwo rero Yesu Kristo niwe mukuru w'itorero. Constante yari bishop, ariko kuko yishize hejuru agashaka gukomera, agashaka kugaragaza ubutware bw'isi, akabushira no mu itorero ry'Imana. Na nizo mpamvu mu byahishuwe havuga ngo ufite ubwenge nabare,
kandi uwo mubare ni umubare w'umuntu kandi umubare we ngo ni 666 umuntu wese wishire hejuru kufata ubushobozi bw'Imana agafata icubahiro cyayo wese aza mu kimenyetso cha wa mubare w'umuntu ubwo ni ukuvuga ngo Yesu Kristo niwe mukuru w'itorero icatumye yishira hejuru akabona 666 nuko atari Imana icatumye ashaka kugera kuri 7 ngo agere kugishitse akabona 666 nuko atari Imana icatumye abona 666 ya 3 nuko yashatse kwishira hejuru ntagire kuri 7 ngo asingire igishitse narizo baba ngo Kristo ariwe mukuru w'itorero afite amasa 7 akagira amahembe 7 nuko uvuga ngo azi byose agashobora byose nta muntu uzi byose nta muntu ushobora byose nta n'umuntu bera hose icyarimwe ariko Yesu Kristo abera hose icyarimwe azi byose ashobora byose izo mpamvu umubare 7 bavango ufite amaso natekereze ufite ubwenge narebe neza uwo mubare iyo nyamaswa ari umubare w'umuntu kandi uwo mubare ni 666 cyatumye biba 663 nuko byashaka kuzamuka ngo bisingire 7 ntibigereyo kuko ari umubare w'Imana 7 umuntu atabasha gusingira itoro rero rihinduka kadubi muri ubwo buryo rirakora igihe kirekire Constante alibera bishop kugeza igihe yabatirijwe nabwo akora ikimenyetso kitari umubatizo cyo gusuka amazi mu gahanga ahinduka umukristo w'itorero abakaridinoro bakora inama barabati none ni bitoro ryemera ko Constante ari umukristo wemewe kandi yakoresha ikimenyetso cyo gusuka amazi mu gahanga natwe abambaye neza ntabwo batureka bakaduha umudendezo tugakoresha ikimenyetso cy'umugahanga nkawe bakora inama baravuga ngo nono ni habe imibatizo y'ubwoko bubiri hari umubatizo wabambaye nabi baje barabibiza baje mu byondo hari umubatizo wabambaye neza baje barasuka amazi mu gahanga kugira ngo batanduze ibyenda yabo y'ubwami ni itorero rya Constante ryakomotse ubwo mu mazina rero yemewe itoro rya Constante baryita itoro ry'Iperugamo ubukwe bwinshi itorero noneho rya Baramu itorero rya Kadubi ubundi yavuga ubukwe bwinshi Yesu ashushanya umukwe noneho itoro rigashushanya umugeni ariko ubusambanyi bukomeye bw'Imana ivuga mu ijambo ry'Imana bukomeye mu busambanyi bwo kuramya ibishushanyo nuko uvuga ngo iyo bavuga Yezebeli n'ibishushanyo bavuga kuramya ibishushanyo ntabwo ari ubusambanyi bw'umubiri nabwo ni icyaha ariko ubusambanyi bwo kuramya ibishushanyo nibwo bamuje gutoteza itorero kugezana n'uyu munsi wa none kuko ari ubwoko burenga 10 bw'ubusambanyi ntabwo ariko tugiye kuva mu uyu munsi ariko ubwoko bwo kuraguza ubwoko gusabara ku mubiri ubwoko kwifuza ubwoko kurarikira ubwoko bwo kutingana ni ubwoko bukomeye buzana icyago mu itorero ariko ubwo kuraguza ijambo ry'Imana riravuga ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka ntukabyikubita imbere ko nduwiteka Imana yawe ni Imana ifuha pora abana gukiranirwa kwa base kageza kubuza ukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga nkababarira abankunda bitondera amategeko yanje kageza kubuza ukuruza babo bibihe igihumbi nuvuga ngo iyo umukristo yiremeye igishushanyo kibajwe ashobora kuba atakiremye ariko akagira umuntu akunda kurusha Imana iyo umukristo yiremeye igishushanyo kibajwe ashobora kuba yakunze ubutunzi akaburutisha Imana iyo umukristo yiremeye igishushanyo kibajwe ashobora kuba akunda n'umugabo we cyangwa umugore we kumurutisha Imana ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo tubanze dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwabwo ibindi byose bizatwongererwa ubwo akadubi rero ni ukuvanga twaganire ku itoro rya Efeso ko ryagize ikizinga cyo kureka urukundo rwa mbere ariko tuvuga ko Imana yarishimye kuko ryabashe kwa nyingisho z'abanikorayiti twabonye itorero ry'isi muruna ukuntu ryahumuriye Imana nk'ishange bakihangana bagasenga by'ukuri bakemera kureganwa izina ry'Imana bakemera gutotezwa mu myaka 212 munsi ya ba Kayisari barenga 10
bose babatoteza barimo Traja barimo Adriane barimo Antoine Lepier barimo Marc Aurèle barimo Septime Severe barimo Alexandre Severe barimo Decius barimo Valerie barimo Aurelien na Diocletien ubwo Constantin yaje gusimbura Diocletien ayobora imyaka itandatu bari mu karengane nkako kuva muri 1336 kugeza muri 1312 aribwo yarabukwa ikimenyetso cy'umusaraba ubwo itorero n'uburenganzira n'umudendezo yabivuze mu kintu cyitwaga Edit de Mira inama yabereye Milano itorero itegeko rirasohoka ngo itorero rya Gikristo ribaye itorero officiel ryemewe mu buryo mpuzamahanga kandi byambitswe ubudahangarwa rwa Kayisari nta wemewe gutoteza umuntu uri gusenga ahubwo umuntu utari gusenga ni ukwiye gutotezwa bumvise abayemo kwivuguruza barahunga bamwe abafashwe ku ngufu binjira mu rusengero gahinduka kadubi kamatore ubwo nubwo bamwe itorero rihinduka kadubi rirangirika rirandura niwe wabaye intandaro y'ikimenyetso cyo mu gahanga niwe wabaye intandaro yo gusohora umunsi w'icumweru Sunny Day wari warahuza umunsi w'izuba mbere ya Yesu mu gihugu cy'Abamedi n'Abaperesi ni ukuvuga ngo bamaraga amezi y'imbeho bababaye bari mu mazu noneho byagera mu kwa 12 izuba rikabarasira bamara ryamara kubarasira bagahimbaza bakanezerwa bakavuga ngo Imana yacu izuba yatubonekeye kuko niza n'umwero ariko hagaye rabihanuye 2:18 haravuga nimutekereze none iby'iki gihe n'igihe kizaza ngo ku munsi wa 24 ukwezi kwa 9 mbese hari amasaka yaba akiri mu bigega cyangwa ibuherayo n'umukomamanga byaba bikera ngo ariko kuva uyu munsi wa none nzabaha umugisha Yesu Kristo rero nawe ni izuba ryo gukiranuka kuko Maraki yaravuze ngo mwebweho abubaha Uwiteka bakubaha izina ryanje izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo icyo kigirwamana cyahozeho ariko Constante amaze kuvuga ngo abaye umukristo aravuga ati ariko ko mwahoraga mukora iminsi mikuru muramye ikigirwamana cy'izuba cyagenderaga muri nyigisho za mitara izo nyigisho bakazita mitara yisime none umwami Yesu tukaba twumvise ko yavutse muri uku kwezi ntago mwahindura iminsi mwahimbazagamo ikigirwamana cya mitara mugahindura mugashiraho Yesu Kristo barabyemera icyo gihe noneho muri rimwe rw'ikigorwa Noheli bisobanura ngo kuvuka kw'Imana ni muri rimwe rw'ikigorwa babisimbuje umunsi mukuru w'izuba n'imboneko zako kugira ngo abantu babone umwero ubwo Yesu none hadundikira izuba ryo gukiranuka izaturasira rifite gukiza mu mababa ye abantu rero bamwemeye bose bakizeye izina ryaba ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana bene data ibishuko ni byinshi ariko abahamagawe ijambo ry'Imana ravuga ngo dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishiriye hejuru kurwanya kumenya Imana tugafata ibitekerezo n'ibitekerezwa mu mitima tukabigomorera Kristo yashaka kuvuga ko hari abantu bameze nka Constant bishirira hejuru kurwanya kumenya Imana ariko abo bose ijambo ry'Imana ravuga ngo dufata mbere n'ibitekerezo biri muri bo tukabigomorera Kristo Yesu Yesu Kristo niwe mukuru w'itorero. Itorero ry'ukuri ni rifite urufatiro kuri Yesu. Na itorero rifite urufatiro kuri Balamu ni ikinyoma. Itorero rifite urufatiro kuri Constante ni ikinyoma. Ariko Yesu Kristo niwe mukuru w'itorero amarembo y'ikuzibu ntazarishobora. Yarisigiye intumwa ze rero atanga amasezerano muri Yohana 14:12. Aravanga ndababwira ukuri unyizera azakora imirimo nakoreye hano mu isi kandi azakora n'iruta. Ntabwo Yesu yashatse kuvuga ko abigishwe bazakora imirimo iruta iyo yakoze. Ahubwo aravuze ati ndi uw'igihe gito ariko mwe muzakora igihe kirekire. Hari n'ibindi bimenyetso n'ibitangaza muzakora tutabashe gukora tukiri kumwe. Si uko nari mbinaniwe ahubwo ni uko igihe cyari kitarasohora. Biza kuba rero mu bitangaza n'ibimenyetso Yesu yakoze. Tagicucu cha Yesu cyakijije umuntu ariko icya Petero mu byakoze n'intumwa 5:15 cyakijije abantu yarasengaga babona yuzuye imbaraga bamuzenguruka bakaba benshi bagashaka ukuntu bose barakirwa mu gicucu ce
bakigirayo igicucu cyo bakagiha inzira none abantu bose baje bakaryama ku gicucu cha Petero bagakira Yesu nawe yari abishoboye ariko igihe cyari kitarakagera ngo akore ibisabe n'ibyo abisigira rero amasezerano kubigishwa aravuga ngo muzakora ibimenyetso nakoze nkiri hano mu isi kandi muzakora n'ibibiruta ko nja kwa Data ni ukuvuga ngo itoro ni rya Kristo nubwo abantu baba abantu baryigabiza ariko ntabwo rishobora gutezuka n'amarembo y'ikuzimu ntabwo yarishobora bene Data rero muhagarare mushikamye mwambiye gukiranuka ngicuma gikingiye igituza niko Pawulo yavuze mu rwari intambara muhagaze mu mwami wacu Yesu Yesu Kristo yiteguye kubafasha Yesu Kristo yiteguye gutabara Yesu Kristo niwe mukuru w'itorero niwe uzarirwanirira kandi yarimera bambwa amene amaraso ye ku bwaryo izo mpamba atigeze arihana na hato ico tuzirikana ravuga ngo mwirinde kandi murinde umukumbi w'Imana uwo Yesu Kristo yitangiye akamena amaraso ye ku bwaryo ubwo iryo toro ryacunguwe niryo toro twifuza ariko itoro rya Constante icyaryishe nubwo ruvange rwahindutse akadubi hari imirimo myiza ryagize nto byose byakoze byari bibi abantu bishimira ko ryacogoje akarengane cy'isi batotezwa n'abanyamahanga n'abapagani batotezwa n'abahanuzi b'inyoma bari muri bo bamwe bakigira abayuda nyamara arabi sinagogi ya satani ariko abo bose itoro ry'Imana yahagaze ku rufatiro ariko Kristo Yesu amarembo y'ikuzimu ntabwo yarishobora twe gukurikiza inzira za Baramu hari abantu bagira ibyifuzo baje mu masengesho bakumva amajwi ahuje n'amarangamutima ibyo byarabaye kuri Hezekiya na Baramu Hezekiya yari umuntu watunganiye Imana agendera mu mategeko yayo neza ayobora igihugu neza Imana iravuga ngo ngiye kumutabara rero afite abana benshi noneho Hezekiya kugira ngo azagire iherezo ryiza ngiye kumuteguza Yesaya arazabwira Hezekiya ati Hezekiya tegura urage ibintu byawe abana bawe ni benshi batazamarana noneho Hezekiya abonye ubutunzi bw'i Yerusalemu abona ni bwinshi asabona kubusiga bigiye kumugora yongera kwerekera ivure aratakamba arapfuka baragwata Imana nakoze iki nakoze ibyo gukiranuka imbere yawe nakoze ibitunganye imbere yawe ageze hepfo arabaza atari ko hari ikuzimu ushaka ngo njye hazaguhimbaza noneho Yesu arongera agaruka amuhijwe iryitwa ijwi ry'agahimana aravuga ngo Hezekiya rero Imana iravuze ngo kongera imyaka 15 barishima baranezerwa iyo myaka 15 yamwongereye niba Abakaludaya banyuriyemo kugira ngo batati Yerusalemu abamurikira ibintu byose by'inzu y'ibwami nibyo banyuriyeho kugira ngo babashe gusenya umurwa rero ijwi rya gatatu rero rije kumubaza riravuga ngo none abantu baje baberetse iki aravuga ati nari mbuze ibyo kubereka naberetse zahabu mbereke ifeza bereke ibihumura neza ndetse naberetse n'intwaro kugira ngo na babandi barafite umutima wo kuzigereza ngo bazadutera babivuze b'Abakaludaya babibone noneho ijwi ry'Imana rivugira muri Yesaya aravuga ngo mu gihe gito kitari kirekire ibintu byose werekanye Yesaya 38 byose nibyo waberetse n'izo ntwaro wavuze n'urubyaro byawe bigiye kunyagwa bijanwe i Babuloni nta na kimwe kizasigara kandi abahungu bawe wibyariye bagiye gukonwa bahinduka inkone mu nzu y'ubwami ku mwami w'Abakaludaya haravuga ngo hari icyo bitwaye habaye amahoro y'igihe kirekire bashaka bakagenda ntiyapfukama ngo se asaba imbabazi kugira ngo Imana imubabarire ahubwo ari inangira arigereranya ni ukwitondera n'amajwi rero ijwi ryaje kuri Baramu riramuyobya ari irya kabiri asaba kugira ngo yongere abaze Imana kandi Imana yamwihanangirije ngo abone ntujane nawe ijwi ry'Imana rihibiye ngo ngaho genda ajana nawe atari mu bushake bw'Imana ageze mu nzira Imana iramuburira ahura n'indogo biramugota ishaka kumubwira ngo ibuka ni igihe cy'indogobe yavuze ntiyabyitaho aragenda aja guhenebera noneho nibwo ijambo ry'Imana rivuga ngo bayobye inzira igororoka banyura mu nzira ya Baramu wakunze ibigozi byo gukiranirwa nyamara aza guhanwa ubugome bwe ubw'indogo bitavuga yavugaga ijwi ry'umuntu ikabuza ibisazi by'uwo muhanuzi
itoro rya Pergamon mu ryirinde ntitwarivamo kuko rikorera ku isi. Na Yesu nawe yasabye isengesho asaba Imana aravuga ngo simvuze gubakure mu isi ahubwo bakize umubi. Abantu bagomba kubaho rimwe nari mu rukungu n'amasaka bigakurana, ariko umukristo w'ukuri agomba kureba akagira amaso areba, akagira amaso y'umwuka, akagira amaso y'ubushishozi, akamenya aho ibimenyetso bigeze, akamenya aho itoro rihagaze, akamenya ibi akarengane, akamenya n'ibimenyetso uko bikurikirana, kugira ngo biduheshe kumenya igihe Yesu azagarukira. Igihe tuzagera rero ku rufunguzo rwa gatanu rw'ugoroka kwa Yesu, niho tuzatanga neza ibimenyetso byose bigaragaza kugaruka kwe. Uyu munsi wa none tugarukiye ku gice cya gatatu ku itorero ryitwa Perugamo. Abantu bose mumenye uyu munsi wa none ko niba waremeye Imana ukitanga ku bwawe, yabona uzamaramaze ukurikira iby'Imana, ibindi bishuko by'isi nibyo kukudindiza no kukuhenebereza. Ahasigaye Yesu nagaruka mu bwiza bwe tuzamusanganire twiteguye, tutagira ikizinga, tutagira umunkanyari. Bene data, uko mwakurikiye twaganiriye ku matorero arindwi yo muri Aziya, ariko ubusobanuro tugeze ku rya gatatu ry'Iperugamo. Twaganiriye ku itorero rya Efeso dusanga ko umukristo nyakuri adakwiriye kureka icyo yakiriye. Tugiye tumenya ko umukristo nyakuri agomba kwihangana nubwo ibigeragezo byaba byinshi bishobora kumudindiza bikamuca intege, ariko tuzi ko Yesu Kristo aruta byose. Tumuhanze amaso rero, yaratubwiye ngo uri muri twe afite imbaraga kuri turi mu bisi. Abantu bahanze amaso Yesu Kristo byanze bikunze bazanesha, kandi abantu bemeye Yesu Kristo bamaramaje kuko bazatotezwa, kuko niko bageze n'abahanuzi ba mbere. Ariko ibyo byeye kutubera umutego wo kutudindiza, ahubwo abantu bashikame bagendere mu kwizera Yesu Kristo nawe arahari, ntazaduhana na hato, azabana natwe igihe cyose kugera ku mpera y'isi. Narizo bavuze ngo n'ubundi kumwe namwe kugeza ku mpera y'isi asezeraniye abigishwa be. Ubwo ni ukuvuga ngo Yesu Kristo ari kumwe natwe. Dutegereze ibimenyetso twihanganye, kuko ibimenyetso birindwi, ikimenyetso cya karindwi kizabonekamo impandandwi. None impanda ya karindwi ibonekemo ibyago birindwi. Ibyo ntibizabura kubaho rero, ijambo ry'Imana bavuga uko byari biri mu minsi ya Nowa, niko bizana igihe cy'umwana w'umuntu. Egiputa yahuye n'ibyago bikomeye, amazi yahindutse amaraso, igihugu cyuzura ibikeri, igihugu cyuzura inda, isazi irakijagajaga, iragara indwara yitwa muryamo, ibisebe, urubura, inzige, noneho umwijima n'urupfu rw'abana b'imfura. Nubwo byabaye tudahari, ariko bizongera kugaruka. Ibyahishuwe icyenda havuga iby'inzige, ibyahishuwe umunani bivuga iby'amazi ahisharira. Ibyo byose tugomba kwitegura tukagendera ku bimenyetso kugira ngo tuzabashe guhagarara tudatsinzwe n'uburiganya bwa wabo. Mana ibafashe kugira ngo tugendere ku bimenyetso, twirinde ibishuko by'akadubi k'Iperugamo kugira Yesu nagaruka mu bwiza bwe tumuzamusanganire twese twiteguye kugira ngo tujane nawe mu ijuru. Mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu, amina. Tugiye gusenga noneho sengerera ijambo ko turangije. Mana Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye turaguhimbaje kukugira neza, ni wowe nyiri ijambo. Waravuze mwami ngo abana b'abantu ntabwo bazabeshwa n'imitsima gusa, ahubwo bazatungwa n'amagambo aturuka mu kanwa k'Uwiteka. Turasenze mu ngero w'ubugingo kugira ngo utabare imitima y'abantu benshi abayakahebwe. Hari abantu benshi batambikiriye, hari abantu benshi basubije inyuma n'ibibazo bahuye nabyo, hari abantu benshi bagize ingorane n'amakimbirane y'iyi si, hari abantu bahuye n'ibihendo bikomeye, ariko ibyo byose ntacabaza kugutandukanya nawe. Ku ijambo rye ravuga ngo ni iki cyatuzanukanya n'urukundo rw'Imana? Wese ni intambara, ni amakuba, ni ukurenganywa, ngo ariko ibyo byose ngo turice umunsi ukiraba kuduhora, ngo benshi bagereranyijwe n'intama ziwagwa, ngo ariko kuri ibyo byose ngo turusheho kuneshereza abantu badukunze. Turaje imbere yawe kugira ngo tuneshereze ibyaha bituremereye byose, utubere ingabo idukingira kandi udutsindire ibishuko byose by'iyi si,
kugira ngo igihe kimwe nugaruka mu bwiza bwawe tuzatoranye mu bera kugusangira n'itorero kugira ngo twinjire mu bwami bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen.